Ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo Rwanda tugeze ku mwanya w'amakuru muri kumwe na Leonce Kanzayire. Kuri iki cyumweru Perezida wa Repubulika Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame bifatanyije n'abaturage muri siporo rusange mu mujyi wa Kigali. Ni siporo ibaye ku nshuro ya mbere muri uyu mwaka wa 2023. Muri siporo abaturage b'ingeri zinyuranye bapimwe indwara zitandura harebwa uko ubuzima bwabo buhagaze. Ibindi kuri inkuru turabyezwaho na Karine Umutoni. Perezida wa Repubulika Paul Kagame na Madamu Jeannette Kagame bifatanyije n'abaturage muri siporo rusange iba kabiri mu kwezi mu mujyi wa Kigali, hagamijwe gufasha abantu kugira ubuzima bwiza ndetse no guteza imbere Kigali toshye. Kuri site ya Gisozi mu karere ka Gasabo, abaturage bitabiriye siporo bapimwe harebwa ibiro bafite, uburebure, ingano y'isukari mu mubiri ndetse no kureba niba nta kibazo cy'umuvuduko w'amaraso bafite. Abitabiriye gahunda bavuga ko byatumye bamenya uko ubuzima bwabo buhagaze ndetse n'iki bakwiye gukora. Nasanze umuvuduko w'amaraso nta kibazo, isukari nta kibazo, ariko bambwira ko hari aho ngomba kujyandya imboga cyane no kunywa amazi menshi ku munsi kugira ngo ibiro bitaziyongera. Ngiye kujyanywa litiro eshatu ku munsi z'amazi no kurya cyane imboga. Impamvu yatumye nza ni uko nagira ngo ndebe uko mpagaze ku bijyanye n'izi ndwara zitandura. Umuvuduko n'isukari nta kibazo, uretse icyo kijyanye n'ibiro no mu nda hanjye hanini, habaye hanini cyane nta kindi. Maze igihe cyangwa nari narihaye byo kuvuga ngo ni ukurya rimwe kubera impamvu wenda z'akazi, ariko inama bangiriye bambwiye ko ngomba kujya mfata ibiryo gatatu ku munsi kugira ngo umubiri wanjye ntaza gukomeza guhura n'icyo kibazo cy'uko ibiro bikomeza kuzamuka, kubera ko umubiri uhita iyo ubonye bya bindi warafashe rimwe nawe ukora uburyo ubika ibyo byinshi wariye ugakuramo karori nyinshi, bigatuma urushaho guhura n'icyo kibazo cy'ibiro bizamuka cyane. Ariko nshyiremo imbuto muri na gasiporo bizaya bigenda bigabanuka. Umuyobozi w'ishyirahamwe ry'abashinzwe imbonezamirire mu Rwanda Nathan Nyakayiru avuga ko abantu bakwiye kwita ku mirire yabo ndetse no gukora imyitozo ngororamubiri, kuko ari bimwe mu bifasha kurwanya ibinure mu mubiri bikunze kuba intandaro y'indwara zitandura. Hari ibice by'umubiri nko ku nda, ku bikanu, ku mabere, ku bagore, igice kigana ku kibuno, bivuga ngo babyegereye ibice by'umubiri by'ingenzi, umutima, umwijima, bikaba bituma bibongera ibyago byo kurwara za ndwara zitandura. Iyo ibinure bigenda biba byinshi cyangwa se isukari iba nyinshi igahindukamo amavuta cyangwa se ibinure, niho bya binure byibika, niho bigenda byiteka. Hanyuma icyo tugomba gukora rero umuntu usanzwe afite ibyo binure byo kunda bimwongere ibyago, ni ukwibanda ku mirire cya mbere, kwibanda kurya imbuto n'imboga bihagije. Iyo tuvuze bihagije ni buri funguro, niba buri kuri ifunguro ugakora ku buryo haba hariho imboga n'imbuto bihagije, bifasha mu kugabanya bya binure biba byenda byitsindagira mu mitsi itwara amaraso, nabyo bishyira ku muntu ku byago byo kurwara za ndwara. Icya kabiri ni siporo. Siporo inama tugira abantu ni ukora nibura iminota 30 buri munsi. Ubwo nibura iminota 150 niyo wowe imezi tugiraho inama 150 mu cyumweru. Icyo gihe umuntu ukora iyo siporo imeze ityo akarya imboga n'imbuto, hanyuma ibindi byongera ibyago, amasukari ya hato na hato, inzoga, nibyo tubaza hano nabyo turabibabaza, inzoga itabi, ibyo bintu akabyirinda rwose. Kuri site ya Gisozi mu bantu 115 bapimwe, abarenga 20 basanzwe bafite ikibazo cy'ibinure byinshi ku nda. Abandi harimo abafite ibiro bitajyanye n'uburebure, isukari nyinshi mu maraso ndetse n'umuvuduko w'amaraso. Urwego rw'igihugu rushinzwe intwari z'igihugu imidari n'impeta by'ishimwe rurasaba urubyiruko guharanira kurangwa n'umuco w'ubutwari ndetse n'imyitwarire ikwiye. Ibi barabisabwa mu gihe kuri ubu hakomeje icyumweru cy'ubutwari, kimwe mu bikorwa biri muri gahunda yo kwizihiza umunsi w'intwari uba tariki ya mbere Gashyantare. Fiston Felix Habineza arakomeza. Twabakuye ku muhanda. Shumbusho Auguste ni umwe mu bashinze umuryango w'urubyiruko utari uwa leta Ohodi Ihumure, aho we na bagenzi be bita ku bana bahoze ku muhanda. Avuga ko gutangira uyu muryango babikomoye ku bwitange bwaranze intwari z'u Rwanda. Ni ukwigoma. Buri gihe intwari yigomwa ibyishimo cyangwa hari ikintu intwari yigoma buri gihe. Rero natwe twigomwe bwa buzima twavuga bwo kwinezeza, yego ntabwo twabura kubikora, ariko hari ikintu twigomwe kugira ngo uwo mwanya tuharira abo bana. Ku rundi ruhande, Ishimwe Teddy na bagenzi be
bakiri mu ishuri bashinze umuryango w'urubyiruko bagamije gufasha bagenzi babo bakeneye ubufasha. Aha baganiraga uko bari gukurikirana banita ku bana bafite ubumuga batishoboye ndetse banagaragaza icyabibateye. Nubwo bafite ubwo ubumuga ariko anytime cyangwa ikindi gihe cyacyo cyose bazashobora gukorera igihugu mu mbaraga zabo nyaba bafite. Niyo mpamvu natwe tuba tugomba kubafasha ngo tubazamure babashe kugira aho bagera mu gihe bakiriho. Ariko ndavuga ngo ukomeze se nikunda meze harundi ukeneye bwa bufasha bwanjye cyangwa bwa mugenzi wanjye n'abandi. Niyo mpamvu twiyegeranye kandi nanubwo bihera kuba ufite ibintu byinshi n'ubushake kandi ubushake bubyara ubushobozi. Iyo mwiyegeranije nk'urubyiruko mubyara ikintu kirekire. Uku kutihugiraho kwirinda ibirangaza nk'ibiyobyabwenge n'indi mico mibi ni nabyo urubyiruko muri rusange rugaragaza ko babigendera kure mu rwego rwo kwiyubaka no kugira uruhare mu kubaka igihugu. Ubusambanyi, ibiyobyabwenge, ubujura kugira ngo bitangire imbata ngashiduka nisanze ahantu habi yo bikugize usanga muri gereza urugomo iki ugashiduka ubuzima bwawe bwahagarariye aho utigiriye akamaro ngo ukagirire n'igihugu. Icya mbere ni ukuba inyangamugayo, kwanga umugayo nk'urubyiruko nkigira kubambanjirije babaye intwari. Muri ibi bihe hakomeje icyumweru cy'ubutwari nka kimwe mu bikorwa bigamije kwizihiza umunsi w'intwari wizizwa buri mwaka tariki ya mbere Gashyantare. Urubyiruko rusabwa gukomeza kurangwa n'ubufatanye no guharanira kubaka igihugu mu bushobozi bafite bagafatira urugero ku ntwari z'igihugu. Rwaka Nicolas ashinzwe ubushakashatsi mu rwego rushinzwe intwari z'igihugu imidari n'impeta by'ishimwe. Nuko bagomba kumenya ko iki gihugu cyubatswe n'abana b'u Rwanda kandi kizakomeza kubakwa n'abana b'u Rwanda, ndetse bamenye ko iki gihugu ntawe bagisiganya kandi baramutse barangaye gato abandi bakigarurira. Icya kabiri ni uko urubyiruko tubakangurira kwigira no gufata ku rugero rwiza intwari zatubanjirije, ndetse no ku buyobozi bw'igihugu buhari uyu munsi buha agaciro abanyarwanda bose, buha agaciro urubyiruko, bugaha agaciro abagore n'abana. Aha rero ni amahirwe meza cyangwa n'ibihe byiza byo kugira ngo urubyiruko bifatireho urugero rwiza nabo bashobore kubikora n'icyo badasobanukiwe bakibaze. Urubyiruko kandi rusabwa guhora ruharanira kurangwa n'umuco w'ubutwari ndetse bakazirikana agaciro k'ubumwe bw'abanyarwanda. Iyo urangwa n'umuco w'ubutwari muhuze no gukunda igihugu, ubanza kureba ibiri mu nyungu rusange kuruta ibiri mu nyungu zawe bwite. Umuntu urangwa n'indangagaciro y'ubutwari agomba kuba azi agaciro k'ubumwe bw'abagize uwo muryango, umwe bw'abanyarwanda, umwe bw'abenegihugu, mugahuza imbaraga. Icyo ni cyo twifuza, kuko abahuje imbaraga n'ubundi barajyana. Urwego rushinzwe intwari z'igihugu imidari n'impeta by'ishimwe rugaragaza ko kwizihiza umunsi w'intwari bizabera mu midugudu yose, ndetse akorwa ibiganiro mu mashuri no mu bigo bya leta n'ibitari bya leta, byose bigaruka ku nsanganyamatsiko y'uyu mwaka igira iti ubutwari mu banyarwanda agaciro kacu. Fiston Felix Abineza, i Kigali. Naho mu gihe urwego rw'ikoranabuhanga rutegerejweho 5% by'imirimo yose izabihangwa bitarenze umwaka wa 2024, benshi mu bakora muri uru rwego biganjemo urubyiruko bavuga ko ari urwego rufite amahirwe menshi y'akazi, kuko na leta yashyizemo ishoramari rifatika mu bikorwa remezo by'ikoranabuhanga nk'uko tubwirwa na Bosco Kwizera. Aina mie Brandina akora mu kare ka Bugesera yifashe ubumenyi afite mu by'ikoranabuhanga akarengera ibidukikije ashongesha ibyuma. Nabategekimana Olivier muri kazi ni kazi ahakorera mu mujyi wa Kigali, nawe akabakanika ibikoresho by'ikoranabuhanga bishaje bikongera gukora neza. Aba bombi bemeza ko umenyi bafite mu ikoranabuhanga bwabahinduriye ubuzima. Ikinkundisha gukora kano kazi nuko bimfasha kumenya gukora ibintu bya elektronike neza, ikindi kimfasha nuko bimfasha kwiteza imbere. Hari abakora cyane wenda nk'ama radio, televiziyo, hari n'abakora ibikoresho bifata umuriro w'amashanyarazi bikawuhindura ikindi kintu nk'ibihuhindura ubushyuhe nk'amafirigo cyangwa amapasi, bene ibyo ngibyo. Buri wese rero wenda bitewe n'amasomo cyangwa se n'ubumenyi afite biba bishoboka ko hari aho yakisanga muri ibyo bintu. Abashoramari bemeza ko leta yashoye byinshi mu bikorwa remezo bisakaza iyi miyoboro y'itumanaho rya telefone ngendanwa na murandasi, ndetse no mu mashuri yigisha ubumenyi.
Kimenye Mabre ni vice president wa kabiri w'urwego rw'abikorera PSF akavuga ko nk'abikorera bubakiye kuri iryo shoramari rya leta ryatumye ikoranabuhanga rigera kuri intera bityo bagakenera abakozi benshi banohereza ku yandi masoko yo mu bindi bihugu. Twigarutseho rero nka algorithme dufite abakozi bahoraho hano mu gihugu 50 tukagira abakozi muri Ghana tukagira abakozi mu Burundi no mu bindi bihugu ugateranyije bageraho mu ijana. Noneho abo dushaka iyo tureba amasoko iyo tureba ibihugu biri kugenda byishimira u Rwanda turashaka byibuza gutraininga igihumbi kugira ngo twitegure abantu bo muri Ghana baje gusura no mu bindi bihugu baza ariko bo muri Ghana bo bafashe n'iya mbere baravuga bati muze mudukorere hashize umwaka dusettinga system ubu ngubu yaratangiye muri October bari kuryoherwa na IBM dufite abakozi hafi 20 bari gukora kuri iyo projet batari gukora ku Rwanda nuvuga ngo ni export na abana b'abanyarwanda bari gukora ku bintu kandi binjiriza mu madolari guhera muri 2017 kugeza muri 2024 igihugu gifite intego yo guhanga imirimo mishya iboneye igera kuri miliyoni n'igice bivuga ko buri mwaka kagombye kubahangwa imirimo isaga 200,000 mu rwego rwo gukurakwiza ibikorwa remezo hirya no hino mu gihugu hongerwa amahirwe y'akazi kuri benshi banatuye ibyaro. Minisitiri w'ikoranabuhanga na innovation Paula Ingabire avuga ko hari gahunda yo kugeza ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga no mu yindi mirenge 42 itabifite ariko ubu tumaze gukora inyigo itwereka ahantu hose hagikeneye kuba hakongerwamo ingufu z'iminara kugira ngo nibura 90% y'igihugu ahantu hatuye abantu hashobore kuba habona network ihagije kandi yanafasha abaturage. Dufatanyije na banki y'isi hari amafaranga twabonye azakoreshwa kugira ngo ashobore kuba yakwagura bya bikorwa remezo by'ikoranabuhanga n'itumanaho ku buryo byagera ku baturage ariko no tunafatanyije n'ibigo by'itumanaho na rura nabo kureba uburyo hakongerwa amafaranga n'ingufu kugira ngo aho utwo duce twose tugifitemo imbogamizi bishobore kuba nabyo byarangizwa vuba ahangaha. Serivisi zitangwa hifashishijwe ikoranabuhanga zigeze ku gipimo cya 58% ku buryo muri aya mezi 18 asigaye kugira ngo 2024 ugere ku musozo. Hari gahunda yo kongeramo sosiyete z'abikorera 10 zunganira leta gushyiraho izindi serivisi 660 zisigaye. Vice President wa kabiri w'urwego rw'abikorera PSF Kimenye Mabre asaba abikorera guha amahirwe urubyiruko rukimenyereza akazi. Ni ikintu turushyiramo ingufu kuri rwa PSF kugira ngo buri company ishobore kuba connected ishobore gukoresha ikoranabuhanga. Ubu ngubu igikomeye nuko buri mwana wese usohotse mu ishuri rya informatique abona aho akorera stage bamuhe project akora bana basange mu mashuri buri abana bo mu ikoranabuhanga bagira stage dukorana cyane na university zo mu Rwanda ko teori ba 50 na pratique ba 50 batangiye kubyemera benshi rero naho ngaho tugiye numva twashyira ingufu twese bikagira umumaro bikagira umumaro ukomeye igihugu. Urwego rw'ikoranabuhanga rugize 3.4% by'umusaruro mbumbe w'igihugu ku buryo intego igihugu gifite ariko bitarenze 2024 hazaba hari abahanga mu ikoranabuhanga babyize bagera ku 135,000 ndetse uru rwego rutanga akazi ku kigero cya 5% by'imirimo yose izabitangwa bitarenze umwaka utaha. Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali. Abiga imyuga mu mashuri yisumbuye ya leta ndetse nafashwa na leta baravuga ko amasomo biga abafasha kwigira ndetse akazabafasha no kunganira imiryango yabo mu buryo butandukanye. Ni mu gihe leta y'u Rwanda yifuza ko mu mwaka utaha uzarangira amashuri yigisha imyuga ageze kuri 60% mu gihugu hose. Inkuru irambuye na Jean Paul Maniraho. Numvaga ari byo nkunze. Ishimwe Gihozo Babette yiga ibijyanye no gutunganya imisatsi ku ishuri rya Gaciro Tivet School hano mu karere ka Gasabo. Ari mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye Level 3 mu mvugo y'abanyamwuga. Numwe mu banyeshuri 37,739 basinze ibizamini bya leta bisoza icyiciro rusange mu mwaka ushize boherezwa kwiga imyuga inyuranye mu mashuri ya leta n'ayabigenga leta itera inkunga. Abako nyuma y'igihembwe kimwe yiga muri iri shuri ubashaka gukorera amafaranga akunganira ababyeyi be gukemura bimwe mu by'ibanze bajyaga bamukemurira. Niba ari amarasita maremare ashobora kuguha nk'5,000 cyangwa se 3. Aya mafaranga ashobora kumfasha mu bintu byinshi kubera yuko
akenshi nkunda kwigurira inkweto ikintu kimirimo y'amaboko yo gukora. Umubyeyi we Kanani undi Felix avuga ko Minisiteri y'Uburezi yari yohereje umukobwa we mu ishuri ryigisha ubumenyi rusange ntiyabyishimira, ahitamo kwiga umwuga wo gukora umusatsi. Baramushyigikira kandi ngo babona birimo gutanga umusaruro. Nimba yaravugaga buri kwezi ati mwungurire padi, babyita padi, akaba atakibidusaba, ubwo urumva ko hari ibyaje kandi abikorera mu rugo muri wikendi barizana. Niyagiye gusenga ntadusaba itike, urumva hari byinshi yikemurira rwose, nta kibazo gihari. Cyangwa ukamubona yambaye agasaha wagakuye he, ntubizi se papa, nta kibazo. Uretse ibiraka ashobora gukora mu gihe adafite amasomo no mu gihe cy'ibiruhuko, Ishimwe Gihozo Babette n'abandi banyeshuri 1,000 biga muri Gaciro TVET School bafasha ishuri bigamo kwihaza mu biribwa n'ibindi bikoresho bikunganira ingengo y'imari Leta ibagenera, nk'uko umuyobozi w'iri shuri Padre Uwimana de Defense abivuga. Mbere mu mwabonye kantine ibirimo bicururizwamo ni ibyo abanyeshuri bakoze, imigati, keke n'ibindi. Amaji acururizwamo nayo abanyeshuri bakoze muri food processing. Icyo no kuvuga kigurishijwe hariya, nubundi amafaranga najya kagaruka hano, ku buryo nyuma y'umwaka mu mafaranga baduha arebana na consumables Leta iduha baduhaye na 50,000,000. Nyuma y'umwaka nyine tuba dufite nibura 30,000,000 abana ubwabo baproduvije muri ibyo ngibyo. Urwego rw'igihugu rushinzwe amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro RTB ruvuga ko ruzakomeza kwiyongera ubushobozi bw'ibikoresho n'umubare w'abanyeshuri, ndetse ngo akatari kera imirenge 114 itarageramo ishuri ry'imyuga nayo izaba iyafite. Murabizi ko umwaka ushize Leta yashyizeho amafaranga menshi ku bijyanye no kugura ibikoresho bishira aribyo twita consumable, ndetse n'uyu mwaka naho yashyizemo izindi biliyoni zigeze miliyari zigeze kuri 6. Murumva ko arimo guhabwa ubushobozi ku buryo abana bakora pratique nyinshi, kandi murabizi ko nyine TVET cyangwa technique nyine bijyana no gukora pratique. Uyu muyobozi avuga kandi ko gahunda Leta yatangiye yo kohereza bamwe mu banyeshuri batsindiye kwiga imyuga mu bigo by'amashuri yigenga izakomeza kugira ngo umubare w'abiga imyuga n'ubumenyingiro irusheho kuzamuka. Ikigereranyo cy'abiga imyuga mu mashuri yisumbuye kikaba kimaze kugera kuri 37%, ariko Minisiteri y'Uburezi ivuga ko umwaka utaha iyi mibare izikuba hafi inshuro ebyiri. Jean Paul Maniraho, Kigali. Reka twerekeze no mu karere ka Rutsiro, aho hari abaturage bo mu murenge wa Kivumu basaba ubuyobozi kubafasha kubona ingurane z'ibyabo byangijwe ubwo hakorwaga umuyoboro mugari w'amashanyarazi. Hakaba hashize imyaka 9 yose bategereje izo ngurane zabo, nk'uko tubwirwa na Jeanne w'Amahoro. Singira Nkabo Jean Marie Vianney n'abagenzi batuye mu murenge wa Kivumu mu karere ka Rutsiro baragaragaza ko kumara imyaka 9 bategereje ingurane z'imitungo yabo yangijwe n'umuyoboro mugari w'amashanyarazi bakunze kwita uwa East Africa ari igihombo gikomeye. Ikibazo dufite n'uko rega dutemeye amashyamba n'imyaka, dusinyira amafaranga y'ibyacu bangije bakaba baranze kuyatwikira imyaka 9 ikabishije. Bambariye amafaranga 450,000 kugezana n'ubu imyaka 9 irashize. Ntabwo barambereza ndani igice cy'atanu ndabona. Ahahoze amashyamba hanyujijwe uyu muyoboro nta giti gishobora kuhazamuka, kuko ngo n'ibishibutse bihita bitemwa. Iki gihombo kiyongeraho n'ingendo za hato na hato bajya kwishyuza. Ngiye nagumije kubyishyuza ndi kujya ku murenge, ndi kujyana ibyangombwa, ndi kujyana ubutabo, ndacyo bambaye na n'isaha kanariyo. Narategereje narahebye, n'ejo bindi bangiye kuza gutema ibindi byanjye. Batema ibindi bitari bitatu. Batubwira ko hazaza abandi bo kubara nabo twarabategereje turababura. Nago mafaranga ndanago turabona, kandi nabwo nubwo gonaza gozibona gafata bite n'iyo myaka yose bumba ndanigi nukuramo. Ubuyobozi bw'akarere ka Rutsiro bwizeza abaturage ko hafashwe ingamba kuri iki kibazo, ko mu mezi abiri bazahabwa ingurane y'ibyabo. Kuko cyane cyane abenshi baboneka ni abavuga ko ari bagombye kwishyurwa na REG, ariko REG nayo twakoranye nayo bagaragaza ko nabo mu myaka ya kera, kuko ubu ngubu bahita babishyura. Ubu rero turi gukora intonda, urutonde rwa mbere twatanze muri rege kugira ngo abaturage bishyugwe, ariko turi gusubira inyuma tureba niba nta muturage wasigaye ushaka kuba hari amafaranga atishyuwe ahantu hagiye hacishwa ibikorwa bitandukanye. Ubwo rero icyo ngicyo rwose ni ikintu dushyizemo imbaraga ku byo twumva cyagombye kumara nk'amezi abiri kirangiye ikireba abandi bafatanyabikorwa dukorana. Uretse ingurane z'ibyangijwe hakorwa umuyoboro mugari w'amashanyarazi mu myaka 9 ishize, hari n'abandi batuye mu karere ka Rutsiro bakishyuza ingurane z'ibyabo byangijwe mu myaka 6 ishize ubwo hakorwaga umuhanda wa kaburimbo Rubavu Rutsiro Karongi Nyamasheke Rusizi.
Uwamahoro Jeanne mu karere ka Rutsiro. Iyi nkuru ni itugejeje ku musozo w'amakuru twari twabateguriye muri aka kanya. Turabashimiye cyane mwese kwa mwayakurikiye. Mukomeze kunagerwa na gahunda televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.